neza. Nitwa Sikari, nize Jesipake, nanjye nzaba mpari. Nitwa Matilda, nize muri Jesipake. Garuka ushime, ndahabaye. Nanjye muri Garuka ushime nzaba mpari. Nitwa Uwambaje Flora, nanjye nzaba mpari. Garuka mu rugo ushime, Ejesipake Kibogora, hariya turahabaye, nanjye nzaba mpari. Muraho neza, amahoro ya Kirisito abane namwe. Amazina yanjye ni Jean Claude Uwineza Nsengiyumva, nkaba nanjye narize muri Jesipake. Itariki ni 2 z'ukwa 6, tuzahurira i Kibogora. Inkoko niyo ngoma, nizeye kuzabonana namwe. Murakoze. Nanjye nzaba mpari. Nanjye nitwa Nyirubugero Jacqueline, nanjye kuri 2 z'ukwa 6 nzaba mpari. Harerimana Filime, nize EAR mu Kibogora, nzaba mpari. Wahakanye Cyusa kosa ku itariki 2, I'll be there. Nzaba mpari, nawe uzaba uhari. Yego, nzaba mpari muri Garuka ushime. Amazina ni Yambabare Anonsiyata, nize muri Jesipake. Nzanezezwa no kubana na bagenzi banjye muri Garuka mu rugo ushime. Nanjye nzaba mpari. Nitwa Bikorimana Ishimwe Marite, nzaba mpari. Welcome to Groupe Scolaire Frank Adamson Kibogora. Bienvenue au groupe scolaire Frank Adamson Kibogora.